hari gihe tuba twarahuye n'ibintu bimwe na bimwe bitandukanye hakaba hari ukuri tudafite ku rugo urugo rudafite ibibazo rw'abamarayika urugo ruba mu bitabo no muri filime hari abantu benshi batinya ko bakuruga avuga ati hise buriya runaka cyangwa se avuga ngo ntabwo nkorerwa ibi ntabwo nkorerwa ibi buriya nta rugo umunyarwanda yaravuze ngo ntazibana zidakomanya amahembe hanjye ushobora kubona umuntu imeze uku n'uku n'uku ukavuga ngo uriya muntu ni marayika oya nta muntu w'umumarayika ubaho nta n'umuntu udakosa ubaho ahubwo ni iki kintu cyaguteye gushaka This is B2TV show. Twongeye kubaramutsa abakunzi bacu ba B2TV show aho muherereye mwese ku isi yose Imana ibahe umugisha cyane n'amahoro Imana ikomeze kubagira neza turabashimira cyane rero uburyo mubana natwe mu biganiro bitandukanye mukadushyigikira Imana ibahe umugisha hanyuma rero uko twabasezeranije yuko tuzatubagezaho ibiganiro bitandukanye bibafasha mu buzima bwa buri munsi n'ubwo ari kubafasha gusa ko natwe tuba turi kwifasha no gufashanya mu rugendo kugira ngo tugire ubuzima bwiza hanyuma uyu munsi rero twabazaniye ikiganiro cy'umuryango tuzajya tubagezaho nanone hano kuri B2TV show tubazanira abakozi b'Imana batandukanye cyangwa se abandi bantu b'inararibonye bafite uburambe cyangwa se ubumenyi mu rugendo rw'urushako kugira ngo babashe kutwunganira kugira ngo tubashe kugira urugo rwiza rubereye igihugu urugo rwiza umuntu abamo yishimye ubundi urugo ni ahantu Imana yaremeye umuntu kugira ngo abeho yishimye ubundi papasi ya mbere y'umuryango yakwiriye kuba umunezero kuba mu rugo rwiza byakwiriye kuba ari solution y'ibindi bibazo umuntu aba afite byibuze wabona umunezero ahandi wagera mu rugo at least ukumva yuko wishimye urugo rero Bibiri tubwira mu itangiriro ngo Imana ngo imaje kurema Adamu ngo ibona ko atari byiza ubundi ibintu byose Imana yaremaga yarabiremaga ikavuga ngo ni byiza ngo Imana ikabona ko ari byiza umunsi wa mbere ukarangira Imana ikarema ibi ngibi umunsi wa kabiri ukarangira gatatu kanga kugeza ku munsi wa gatandatu Imana irema umuntu nubwo ibintu byose Imana yarabiremye ibona ni byiza ariko ngo igeze ku muntu maje kurema umuntu ibona yuko uyu mugabo wari wenyine mu ngobyi ya Edeni irimo ibintu byose byambutse yuko iyi ngobyi ya Edeni yari irimo ibyo kurya byiza irimo imbuto zose irimo ari nature nziza ahantu heza hari ibyo kurya no gusa neza cyane ariko ngo Imana yitegereje uyu mugabo ngo ibona hari ikintu ari kubura iravuga ngo uyu muntu niki kintu namukora kugira ngo yishime imuremera umufasha biravuga ngo kandi yari umufasha umukwiriye nuwa ngo urugo cyaguhura k'umugabo n'umugore bagiye kubaka wa muryango ubundi n'ahantu muri iyo proje Imana yitegura yari yateguye yuko umugore n'umugabo cyangwa se abahuriye mu muryango bagira umugisha wo kubona abana cyangwa se batababonye bagira umugisha wo kubona ubutunzi cyangwa butabonetse Imana yateguye yuko umugabo n'umugore bagomba kubana bagasusurutsanya bagahana umunezero bakaba mu kirere cyiza ni uyo proje ni uwo mugambi niyo papasi Imana yari ifite ijya kurema urugo ijya gushinga urugo rero urugo ni umushinga w'Imana niyo mpamvu tugomba kurwubaha kandi tukarusigasira rero hari abantu bavuga ngo njyewe narize amashuri menshi kubaka urugo ntabwo byananira njyewe ndi intyoza ntabwo kubaka urugo rwananira njyewe ndi umunyamasengesho nanerekwa ndahishurirwa ntabwo urugo rwananira mfite ubutunzi ntabwo urugo rwananira reka nkubwire kuba ufite ibyo byose ntabwo byaguhesha uburenganzira bwo kubaka urugo rwiza kuba ukijijwe ntabwo biguhesha uburenganzira bwo kubaka urugo neza gusa ibyo byose kuba ukijijwe ni byiza kuba ufite amafaranga ni byiza kuba ukomoka muri famiye nziza ni byiza kuba warize amashuri meza menshi ni byiza ariko hari ikintu bibiliya yavuze
cyubaka urugo. Mu migani hari umurongo nifuje kwifashisha uri mu migani ibice 24 umurongo wa 3 n'uwa 4. Haravuga ngo ubwenge nibwo kubaka urugo kandi rukomezwa no kujijuka. Umurongo wa 4 kumenya niko kuzuza amazu yo muri rwo mu bintu byose by'igiciro kinshi n'iby'igikundiro. Mbere na mbere havuzwe iki ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo. Ese n'ubwenge buhe bwo kubinyoza bwo kuba warabaguwa mbere mu ishuri cyangwa ufite impamyabumenyi z'ikirenga? Ese n'ubwenge bw'ubucakura? Hari abantu bazi ubwenge bw'ubucakura. Ubwenge ni iki? Bibiliya yavuze ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo kandi rugakomezwa no kujijuka. Ubwenge. Ubwenge ni iki? Ni ukumenya icyo mugenzi wawe akeneye. Ubundi umugore n'umugabo ntabwo bakwiriye wenda kubaho bareba ibintu kimwe, ahubwo bagakwiriye kubaho buzuzanya. Niyo mpamvu uzasanga kenshi na kenshi umugore n'umugabo uzasanga bafite karakteri zitameze kimwe. Uzasanga njyewe mfate example ku rugo rwanjye, ntago njyewe n'umugore wanjye dufite karakteri zimeze kimwe. Oya, utwitegereje wakibaza n'uburyo twahuye, ntago dufite karakteri zimeze kimwe. Yewe, duhuriye ku bintu bike cyane. Ariko ahantu umugore n'umugabo bagomba guhurira ni hehe? Bagomba guhurira mu kuzuzanya, kuba mwamufite ibintu mutumvikanaho cyangwa mutari kubona kimwe, ntabwo ari ikibazo. Ahubwo ni ukumenya ngo ubwenge twahawe cyangwa se ubwenge ufite nk'umugabo, ubwenge ufite nk'umugore, nkwiriye kubukoresha gute? Ni ukumenya gukora cyangwa se gukorera mugenzi wanjye ikimunezeza. Ni ukujya gukora icyo ugiye gukora cyose, kubanza gutekereza ngo eske uwo mbana nawe ntago kiribuze kumubabaza. Uwo mbana nawe cyangwa se wanashakanye nawe, iki kintu ningimukorera buze kwiyumva gute? Ngo umurongo wa 3:24 imigani, ubwenge nibwo bwubaka urugo kandi rugakomezwa no kujijuka. Hari igihe tuba twarahuye n'ibintu bimwe na bimwe bitandukanye, hakaba hari ukuri tudafite ku rugo, bitewe n'uburyo twavutse, bitewe n'uburyo twabayeho, bitewe na sosiyete twabayemo, bitewe na famiye twabayemo. Ushobora kuba atari iwanyu ariko ufite aho wakuriye, bikaba byarakononye cyangwa se ukagira imyumvire yakononye. Rero ukujijuka, hari n'abantu batajya bemera inama. Waba ubana n'umuntu ukabwira ati ibingibi ntabwo ari byiza, ibingibi ntabwo ari byiza, ukaburana uteka amatwi ngo wumve uwo mubana. Buriya mpamya nashidikanye yuko inama umuntu mubana yakugira niyo nama y'ukuri, kubera yuko nta nama yo kukubita hasi ashobora kugira muri we. Noneho umurongo wa 4 ukavuga ngo kumenya niko kuzuza amazu. Urumva bwa bumenyi, y'amashuri, kwa gushakisha ubuzima, ya miryango cyangwa se ibindi bintu byose biza nyuma yo kugira ubwenge kubaka urugo. Ngo noneho ngo kumenya niko kuzana bwa bumenyi, bya bintu byose wungutse mu buzima bwa buri munsi, noneho bikakuzanira amafaranga, bikakuzanira amazu, bikakuzanira iby'igikundiro, iby'igiciro. Bwa bumenyi twagize bukazana iby'igikundiro muri rwo. Hari ikindi kintu abantu batajya bakunda kumenya mu rugo. Hari igihe akenshi na kenshi umuntu areba mugenzi we babana, agakomeza areba ibyo azakorerwa n'uwo bagiye kurushinga cyangwa se n'uwo babana. Ugahora uvuga ngo runaka afite ibintu agomba kunkorera, azamfata amaboko. Nibyo koko, nibyo umuntu mubana yakwiriye kuba ari ibyo akwiriye gukora. Azanyumva, azambembereza, azanerura, azameka, mu buriya muryango uzankorera ibi. Ugashaka umuntu wumva hari ibintu ufokasinze uri kurebaho, ukareba ibyo umuntu azagukorera, uriya muntu azangeza kuri ibi. Nibyo koko umuntu mubana akwiriye kugira ibyo akugezaho, ariko ntabwo akwiriye kukubera impamvu ituma uhitamo uwo muzabana. Ntabwo yakakubereye impamvu ituma uhitamo uwo muntu. Uriya muntu azankorera ibi, uriya muryango avukamo uzankorera ibi, ibi n'ibi, ukagira detaye z'ibyo z'uwo mubana ibyo azagukorera. Ibyo bintu rero bikunda
gusenya urugo hari abantu benshi batinya ko bakuru gavuga ati hise buriya runaka cyangwa asabuga ngo ntago nkorerwa ibi ntago nkorerwa ibi buriya nta rugo munyarwanda ravuze ngo nta zibana zidakomanya amahembe hanjisha kubona umuntu imeze ukunuku nuku ukabwa ngo uriya muntu imarayika oya nta muntu umumarayika ubaho nta n'umuntu udakosa ubaho ahubwo ahubwo niki kintu cyaguteye gushaka gurureba ibyo uzakorerwa ibyo bazankorera ibyo bazangira gutya ibyo bintu bisenya abantu benshi eske iyo ugeze mu rugo bya bintu wagambiriye cyangwa se watekerezaga cyangwa wibwiraga ko uzakorerwa iyo bidakunze bigenda bite urugo rwiza ntabwo rutagira n'ibibazo urugo rwiza ntabwo urugo abantu barabasenga gusa n'urugo abasenga n'abashaka kugira ibibazo abafite amafaranga bashaka kugira ibibazo ariko tugomba kwiga uburyo duhuriza hamwe mu byo dukora kugira ngo tubashe kugira intego imwe mu rugo urugo rudafite ibibazo rw'abamarayika urugo rwo ruba mu bitabo no muri filime muri za Romi ariko hano birebera filime za romantike rwose birebera filime akavuga ati urugo ni uruguru abantu bahora ku mazi birira neza bahora basohotse reka nkubwire urwo rugo ni urwo muri filime n'urwo mu bitabo nta rugo rw'abamarayika babiri babanye nguvuge ngo uri apotre na bishop na musenyeri na haji nande ngo uri urugo rubayeho neza oya urugo rwiza n'urubasha gukemura ibibazo urugo rwiza n'urwuzuzanya urugo rwiza n'urukorera hamwe urugo rwiza n'urushyira mu byo abantu mu byo bakora ikindi kintu kumenya communication communication ni kimwe mu bintu bituma ingo zisenyuka kutamenya gukomunika kutamenya kubwira uwo mwabanye ndi muri ibi ndi gukora ibi ngibi ndi gutekereza izi nzozi abantu benshi hari agiye umugabo usanga akavuga ati ese ni ngombwa kubwira umugore ko naguze ikibanza ese ni ngombwa ko mbwira umugore ko mfite umuntu nishyurira inzu cyangwa nishyurira ishuri ese ni ngombwa ko mbwira umugore ibyo nakoreye umuryango umugore agatekereza ese ni ngombwa yuko mbwira umugabo wanjye ko nkeneye gukora ibi n'ibi buriya byakabaye byiza yuko abantu babana bakomunika ntabwo ari byiza kuko wenda ntabwo wajya mu madetayi menshi ariko ntabwo ari byiza ko umugabo yakumva uri kuri muhazi yakumva wagiye muri pate iyi n'iyi yakumva uri ufite imishinga iyi n'iyi ufitanye umuntu muri gushorana imishinga utaramubwiye iyo bimenye yumva nabi kandi akakugirira icyizere rero ni byiza kumenya kuvuga kubwira uwo mubana ibyo ugiye gukora kugira ngo abashe kumenya ibyo urimo kugira ngo bigufashe iki bikurinda ko ku munsi azayimenyeraho byazamubabaza aribyo usanga umuntu afite business afite aba company yashoyemo imigabane ubwo babana atabizi ntabwo ari byiza ugasanga umugabo wawe umugore wawe afite umuntu afasha ku ruhande wowe utabizi ni kimwe mu bintu bisenya ingo hari utuntu dukeya ari ibindi bihe bijya bibaho mu rugo umuntu aba akwiriye kumenya kugira ngo abashe kumenya uburyo akemura ibibazo mu rugo igihe cya mbere gikwiriye kubaho mu buzima bw'umuntu ubatse urugo ni ibihe byo gusenga hari igihe mu rugo haza ikibazo kikaba atari ikibazo cyo gusakuza akaba ari igihe ukavuga ati ibibazo muhuye nabyo iyi situwasiyo muhuye nayo reka nsenge imana reka turebe ijambo riri muri Zaburi ya 37 umurongo wa 4 n'uwa 5 Bibiliya iravuga ngo kandi wishimire Uwiteka nawe azaguha ibyo umutima wawe usaba umurongo wa 5 ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose abe ariwe wiringira nawe azabisohoza nimba hari ibihe ubona bitakoroheye mu rugo nimba ubona hari ibintu bitari kugenda neza kuwo mwashakanye kuwo mubana iyi ni imwe mu nkingi ikomeye gufata igihe cyawe cyihariye cyo gusenga imana biri tubwiye ngo iki wikoreze uwiteka imana urugendo rwawe
urugendo cyangwa ibiri mu rugendo ushaka kutabimenya ariko kwikoreza Uwiteka Imana urugendo rwawe ni bimwe mu byagufasha kuba mu rugo wishimye ikindi gihe cya kabiri ni uguceceka hari gihe mu rugo hari situation cyangwa se ukabona uwo mubana ari mu bihe bitameze neza bikaba ngombwa yuko utarakara utagira gute ariko ugatuza ntusakuze icyo gihe situation urimo cyangwa se ikibazo cyaje mu rugo kiba kigomba no gukemurwa no kwicecekera ukicecekera pe kuko ngo reka nceceke menye uburyo kintu kigomba gukemuka noneho rero hari ikindi gihe cyo kuvuga ukabona ikibazo gihari naga ari uguceceka naga ryo cyo guceceka ni gihe cyo kuvuga hari ijambo riri muri Yohana 18 umurongo wa 31 narimwe andasoma 32 ngo namwe muzamenya ukuri kandi uko kuri niko kuzaba batura hari gihe uwo mubana abafite ikibazo nawe atabizi ko agifite ugasenga ugaceceka ukabona ntago biri gutanga solution icyo gihe rero solution ikaba kumubwira ukamwicaza ukiga uburyo bwiza bwo kuganiriza uwo mubana ukambwira ati rero mugabo wanjye mugore wanjye ibi nibi ntago biri kugenda neza ndifuza ko twabiganiraho tukabikemura muri ubu buryo nimba ninange ufite ikibazo menye uburyo ngomba kugikemura icyo ni ikindi gihe cyo kuvuga hari ikindi gihe rero hari ikindi gihe cyo kugisha inama yego nta kibazo byose bije mu rugo bikemurwa mu buryo bumwe hanisha ko twahere ku gice cya mbere cyo gusenga ari menya ngo nimba hari bitagenda neza mu rugo eske ndi mu kigihe ese ndi mu gihe cyo gusenga hari gihe aba ari gihe cyo kugira icyo ukorera ikibazo ufite haba ukajya gusenga kandi hantu twageze mu gihe cyo kuvuga kugira ngo mubane amenye ukuri abatoki ibihe hari ibihe bikemurwa no gusenga hari ibihe bikemurwa no guceceka hari ibihe bikemurwa no kuvuga ariko noneho hari n'ibindi bihe bikemurwa no kugisha inama hari umugabo umwe wahawe akazi mu ishyamba ko gutema ibiti atema ibiti ashaka ishoka bamuhikira kati ibiti wabitema nabitema ku munsi wa mbere atema ibiti 12 abirambika hasi kabisa aravuga ati wow kandi kazi nzagashobora ishyamba nzaritema rwose nzarishobora noneho ku munsi wa kabiri atema ibiti 8 aravuga ati se ko nabona ari mfite courage nari nzi ko nzajya ntema ibiti wenda ku munsi wa mbere ubwo natemye 12 ku munsi wa kabiri nzatema 15 none ku munsi wa kabiri nkaba ntemye ibiti 8 ku munsi wakurikiyeho atema ibiti 5 ku munsi wakurikiyeho yatemye ibiti 2 aravuga ati wapi aka kazi ntabwo ari akanjye ntabwo ari akanjye nditahiye ntabwo ibi ngibi bizashoboka ntabwo bizashoboka akazi karananiye none aza guhura n'umusaza aramubaza ati se akazi bimeze bite ko nabona uri gukora ukaba ufashe ishoka witahiye gutema ibiti utabikomeje bigenze bite abwira umusaza ati rero ndumva aka kazi atari akanjye ntabwo ibi ngibi bizashoboka ndabona bitazakunda ndabona bitazashoboka ntabwo natangiye intema ibiti 12 none bisoje ndi gutema ibiti 2 ku munsi ntabwo biri gukunda none umusaza aramubwira ati nyereka iyo shoka yawe arayimwereka asanga ishoka yashizeho ubugi asanga ashizeho ubugi noneho umusaza mugira inama amubwira ati se wanyemerera nkakugira inama te amubwira ati rero ikibazo ntabwo ari wowe ikibazo ntabwo ari wowe ntabwo ari uko wabuze imbaraga nta n'ubwo ari uko wabuze tekinike wakoreshaga mu gutema ibiti hoya ahubwo ikibazo kiri mu gikoresho cyawe ukoresha utema ibiti iki gikoresho ukoresha utema ibiti gikenera gutyazwa kugira ngo gikomeze kigire ubugi bwo gutema ibiti hari abantu bagize ibibazo mu ngo zabo babivamo bageze banitanaga ba mwana wabivuyemo bwa mbere akaba yanumvaga ari bukuri ariko yagera ku ruhande agasanga
ntabwo byarukuri so rero hari gihe ushobora kuba situation urimo uri mukuri cyangwa utari mukuri akaba iyo situation ikaba igomba gukemurwa no kugisha inama rero nimba ikibazo ufite ubona aricyo kuba washaka umuntu w'umwizerwa waganiriza ukamugisha inama bikore kandi usenga Imana ikuyobore ku muntu ukwire kuganiriza kugira ngo agufashe mu rugendo rwawe nawe ukwire kubivamo utaragira kuri puwe yo kugisha inama rero ibi ngibi ni bimwe mu byadufasha kugira ngo tugire umuryango mwiza ndifuza ko twasoreza hano uyu munsi tuzakomeza kugira ibiganiro bitandukanye na topiki zitandukanye dutumira abantu batandukanye badufasha kandi amya nashidikanya yuko nukomeza kudukurikira bizagufasha ndashimira bagenzi bacu badufasha Peter na John n'abandi batandukanye tujye tubana mu biganiro hano badufasha kugira ngo tubashe kugira imibereho myiza Imana ibahe umugisha naho ubutaha